ndagira ngo ubanze gatoya wumve aya magambo Sam Karenzi yatangaje ku banyamakuru ba Isibo Radiant TV. Ubanze wumve neza ikibazo nyamukuru aho gishingiye. Uri kwimana se njyewe mfite ubushobozi bwo guhamagara muri iriya radiyo, urumva ntibarareyo. I swear nabikora, ndabifite. Umubano wanjye nawe udafite aho uhuriye n'iby'akazi, njyewe nahamagarayo kandi ntiyago yararayo. Aha, ngira ngo rero urabyumviye ko uwo bita Sam Karenzi mu by'ukuri aravuga ati njyewe nkurikije ubushobozi mfite n'imbaraga mfite n'ijambo mfite n'ubushuti mfitanye n'umunyamakuru n'umuyobozi wa radio Isibo Radio n'Isibo TV muri rusange, icyo gitangazamakuru mukorera, nkurikije ububasha n'ubushuti ngiye mfitanye nawe n'umubano wihariye ngirana nawe hanze y'akazi, nyuma ibitandukanye n'ibingibi kuri mikoro, njyewe mfite ububasha n'ubushobozi bwo kuba namuhamagara nkamubwira nti waramutse Jado, rwose abo banyamakuru sinyibashaka aho ngaho uko ari batatu, uwo Leonidas, uwo Faustinho n'uwo mutangazaji, simbashaka ubirukane bose kandi ngo bugacya yabikoze, ngo nta nubwo rwose ngo baharara, ngo nta nubwo byatwara amasaha menshi kugira ngo abe yamaze kubirukana. Ariko se koko nibyo Sam Karenzi, nibyo ibyo bintu wabikora, wabishobora? Ese uwo mu business owner, uwo nyiri icyo kigo, we ushobora guhamagara ukamubwira ngo irukana abo bantu, ko kagahita birukana, ubwo we yaba ari serious? Yabirukana kuko bivuze, cyangwa yabirukana kuko batari kumuha umusaruro? Ese koko bari kumuha umusaruro akeneye, bari kumukorera akazi ke akeneye kandi bakagakora neza bigatanga umusaruro bikaninjiza, ayushuwa ko wamuhamagara ukamubwira ngo birukane kubera mu nyangire cyangwa kubera ikibazo mufitanye akabikora? Sinzi umubano mufitanye uko umeze. Ibi ngibi rero byarakaje cyane aba banyamakuru ba Isibo, hanyuma bajya kuri mikoro nabo baritereka. Byatangijwe n'uwitwa Leonidas, ahita amusubiza aramubwira ati njyewe numiwe, natangaye cyane nkimara kumva ibyo umunyamakuru Sam Karenzi yatangaje. Ati nagahoma munwa kumva ushobora kwikomanga mu gatuza ukabyuka ukavuga ngo ngiye kwirukanisha aba banyamakuru ngo bitewe n'ubushuti ngufitanye na mugenzi n'umuyobozi wanjye. Hanyuma Leonidas ahita anamubwira ati njyewe ntabwo yampaye akazi kubera ubushuti mufitanye, cyangwa kubera impuhwe wari wangiriye, cyangwa kubera yuko wari wamusabye ngo akame. Ati rero mu by'ukuri niba koko wumva wanyirukanisha bikore. Reka maze nkumvisha uburyo Leonidas yamusubije. akabikura mu kanwa ke ati ngiye kwirukanisha runaka, ati nanabiba ati for your information, ati bariya abantu mvuze rimwe ntibarara kwasha. Reka mumaka buriya mba numiwe n'ukuri kw'Imana mba numiwe. Buriya Karenzi uranyumije, ariko njyewe ngarutse mu mupira w'amaguru ibyo wakoze birahagije. Wavuruze Juvenal umubeshya ko umukunda, ko kuri kumuvuganira kandi uri kujya utanga amabanga y'igikombe cy'uvira indibiro ibibiri umwe wose. Niba unafitanye n'ubucuti na Jado Kabanda, ibyo simbizi, ariko ntekereza ko atanzanye kubera wowe wamugiriye inama, yanzanye kubwo yambonagamo ubushobozi, kandi naho nari ndi kuri flash nawe waranyifuje no kuvuga ngo nagusabye akazi urakanyima. Urabizi ko
ukiri kuri Fine FM warwanye urugamba rwo kugira ngo nze gukorana nawe mu manyanga mu mafuti ngo tujye twibasira abantu tubatuke tubandagaze nk'uko wagiye wandagaza ba ministre Mimoza n'abandi bantu batandukanye ngo mbigufashemo, ariko ndabireba nsanga iyo context ntayikoreramo. ntago byarangiriye aho ngaho, kubera yuko aba banyamakuru ba Isibo, ubwo ni Faustinho, ni uyu Leonidas ndetse n'uyu nguyu witwa Mutangazaji, bose baje nabo baje kuri mikoro bifatira ku gahanga uyu Sam Karenzi, baramubwira bati niba koko ufite ubwo bushobozi bwo kutwirukanisha bikore nonaha, boss wacu atuzimirizeho mikoro atubwire ngo mutahe, ubundi tuzige ibikapu dutahe. Niba koko ufite ubwo bushobozi bwo kubikora, kuki utabikora? Bati bikore. Baboneyeho no kumwibutsa ko rwose uwo boss wabo amurusha ubunararibonye, amurusha experience muri aka kazi no mu bintu byo gutunga ibitangazamakuru, kubera yuko we yamaze imyaka irenga 5 yowninga ikigo nka Isibo, yaba TV na radio n'ibindi bikorwa byacyo. Bati rero rwose ntabwo turamwumva yikomanga mu gatuza ngo avuge ngo ngiye ngo mfite ibi ngo nakora ibindi biki n'ibiki. Bati none wowe ubyutse ejo mu gitondo nturamara n'umwaka umwe, ejo bundi nibwo wizizaga umwaka umwe ushinze SKFM. Bati none utangiye kubyimba, utangiye kumva ko wakirukanisha abantu, nta muntu wemerewe kukuvugaho, nta muntu wemerewe kugira guhumeka. Bati ntabwo ibyo ngibyo bizashoboka. Banza wumve gatoya nabo uko amusubije. Bosi wacu Jadoka abantu uvuga akurusha experience muri ibitangazamakuru, atunze Isibo imyaka 5, Isibo TV, ashinga radio. Ntabwo ndamwumva ajya kwikomanga mu gatuza ngo nakora ibi. Eme akubwiye ibyo atemera, ukazi ko hari ibyo warayemo wagiyemo bapangiye za velvet ngo bigende gutya. Umwana ukiri mutarakubwiye ati ibi ntabwo bikunda n'uburi. Uwo mushahara rero uvuga ngo nuw'abasiniya ngo duhembwe w'abajuniya, abawanze hano si bakire. Nanjye ubwanjye ntiyagwamubwiye ni sinaza rwose, ahemba meshi ariko azirigeze uwo erega niyo yabazirigiye. Nanjye shatse nashinga ahantu nakubeshya ngo nzajya kwemeza gapira hasi Karenzi kiragapira hasi bari gitangaza nahamagare Jadoka banda bosi wacu umubwira uti inshuti yanjye baramvuze nyine irukana mikoro atwirukane live rwose ubuguti twite twitaye tureka akazi dutahe. Aha, reka twikomereze. Ni intambara y'amagambo ikomeye cyane. Byongeye kandi aba banyamakuru ba Isibo bongeye bashinje Sam Karenzi na Lorenzo kuba aribo birukanishije ngabo Robin kugira ngo bamusimbure. Lorenzo aba ari we uba umuvugizi wa Rayon Sport. Murabizi ko ngabo yarashinzwe itangazamakuru muri Rayon Sport n'imbuga nkoranyambaga muri rusange n'itumanaho, ndetse yabaye n'umuvugizi wa Rayon Sport. Rero Leonidas niwe wa breakinze inkuru avuga ko uyu Sam Karenzi kubera ijambo rinini afite muri Rayon Sport n'uburyo ngagira uruhare rukomeye mu miyoborere y'iyi kipe, akaba ari we rero wirukanishije ngabo kugira ngo umwanya yari afite ujyemo umukozi we Lorenzo. Ibi ngibi rero nabyo bikaba biri mu byatumye bagirana ibibazo bikomeye cyane bagaserera. Ngira ngo murabizi yuko ku mugoroba ndaje mbasomere ibaruwa ngabo Robin yaraye yanditse y'agahinda, iteye emotion, iteye amarangamutima, asezera ku bakunzi ba Rayon Sport n'ikipe ya Rayon Sport muri rusange. Ariko nubwo we yasezeye, ariko amakuru aturuka indani zivuga yuko yirukanwe rwose. Akaba rero yirukanwe bigizwemo uruhare ngo na Sam Karenzi ngo na Lorenzo, kugira ngo nyine Lorenzo ari we bihera kariya kazi k'ubuvugizi bwa Rayon Sport cyangwa se iriya post cyangwa se uriya mwanya ngabo Robin yari afite.
Ibi rero byanashimangiwe na Faustinho avuga ati ibyo Leonidas yavuze nibyo, ni mwebwe mwirukanishije Ngabo Robin. Ibintu rero Faustinho yavuga wanabiha agaciro kubera yuko Faustinho ni inshuti cyane ya Robin kurusha aba bose, kurusha abo kuri SKFM, kurusha none nyine amakuru yagwa kuri Robin wayizera nko ku kigero cya 98% kubera yuko ni inshuti ye ya hafi, ni umuntu bahorana bya hafi, ni umuntu bakoranye ya hafi. Murabizi ko Faustinho nawe ari umuntu w'imbere cyane muri Rayon Sport. Ubwo rero kuba yavuga ko Ngabo Robin atasezeye ahubwo yirukanwe, ibyo bintu nabyo ntabwo wabirenze ingohe kuko byanze bikunze amakuru arayafite. Ibyo ngibyo birahita binanjyana rero kwibaruwa Ngabo Robin yanditse. Ngabo Robin rero yari umunyamakuru nyine wa Radiant TV 10, akaba yarashinzwe itangazamakuru n'itumanaho muri Rayon Sport, akaba yasezeye iyi kipe rero yakoreye imyaka 6. Byabaye kuri wa kabiri tariki ya 10 Gashyantare 2026 nibwo uyu munyamakuru yashyize ku mbuga nkoranyambaga ubutumwa busezera kuri Rayon Sport yarabereye umukozi. Uyu Ngabo Robin rero yagaragaje ko kuva iyi kipe, yagaragaje ko kuva muri iyi kipe ari umwanzuro ukomeye yafashe nyuma y'uko ubuyobozi bwayo buhinduye imikorere idahuye n'uburyo yakoragamo. Ubwo hakibaza ngo ubwo buryo yahinduye n'ubuhe, byagenze gute kugira ngo nyine kipe yaramazemo imyaka 6 ayisavinga, ayikorera ibintu bihambaye. Tunamushimira ko yagize uruhare rukomeye abarero batazigera bamwibagirirwaho, bashwana batandukana bagira. Kuba uyu munsi Rayon Sport ifite digital platforms zikomeye, ifite imbuga nkoranyambaga zikomeye zikorera ku gihe, za updatinga buri kantu kose. Niba match iri kuba hakajyamo igitego bahita bajya updatinga ko kanya live, niba hahushijwe penalty cyangwa kufura bahita babya updatinga nyine uko, niba bagiye mu myitozo bahita babya updatinga, niba hari inama ihari iteganyijwe ku kanya muhita muyibona kuri X, kuri Instagram, kuri n'ahandi hose no kuri YouTube. Nyine amakuru ya Rayon Sport yose kuba aboneka ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bworoshye, byose byashimirwa umugabo Ngabo Robin. Mwibaruwa nawe yavuze ko ari kimwe mu bintu bituma ari proud yabyo, ni ibintu ari proud yabyo bimutera ishema ndetse bizahora bimutera ishema ko yaragize uruhare mu kubaka imbuga za Rayon Sport zigakomera kuri uru rwego. Mu ijambo rye rero yanditse ati mu marangamutima avanze nsezeye kuri iyi kipe nakoreye nishimye mu gihe cy'imyaka 6 kuva muri 2018 kugera 2020 no kuva 2023 kugera 2026 mushinzwe itumanaho. Abo twakoranye rwari urugendo rwiza, turi kumwe twubatse imbuga, turazizamura, dukurikirwa n'abarenga 440, ubwo ni kuri X, kuri Instagram no kuri YouTube byose hamwe. Ati ibi ni ibintu nzahora nteye ishema nabyo. Ariko mu minsi yashize ahise atangira kutubwira noneho icyabaye kugira ngo batandukane, icyabaye kugira ngo atandukane n'iki. Ati mu minsi yashize cyangwa se mu minsi ya vuba aha byari ibihe bikomeye kuko ubuyobozi bwahisemo indi nzira itandukanye. Ati nubashye umwanzuro wabo, ngenda mfite umunezero n'urwibutso rwiza. Ubwo rero urumva ko hano muri iyi baruwa hakubiyemo ibintu bibiri, muri iyi 20 nsorejeho hakubiyemo ibintu bibiri. Yavuze ngo muri iyi minsi yashize hari ibihe bikomeye, byari ibihe bikomeye kuko ubuyobozi bwahisemo indi nzira itandukanye. Ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwahisemo indi mikorere itarimo Ngabo Robin, cyangwa se uko Ngabo Robin yakoraga ntago bo babishimye, ntago bifuje ko bakomezanya, bahitamo nyine inzira zo gutandukana. Ngabo Robin agacukwe nabo bagacukwa abo kubera yuko batari bagihuza, ndetse amakuru aturuka inyuma y'amarido avuga ko rwose batari bagihuza na gatoya. Ubwo rero hano niba bavuga ngo ubuyobozi bwahisemo indi nzira itandukanye, ngo no kuvuga ngo bwahisemo kumunaniza cyangwa se bwahisemo
kudakomeza gukorana nawe mu buryo yakoragamo muri imyaka 6 yose. Hanyuma rero akanyuma gashimangira katasezeye ahubwo yirukanwe, ati nubashye umwanzuro wabo, ngenda mfite umunezero n'urwibutso rwiza. Wamo kuba umwanzuro wabo ubwo rero n'ubuhe umwanzuro ubwo bari banzuye kumwirukana nyine, ubwo bari banzuye ko batakimushaka, batagishaka gukorana nawe, cyangwa se ibyo akora bitakibanyuze, cyangwa se bitagihuye n'uko bo babyifuza. Ubwo umwanzuro wabo wari ugutandukana nawe. Si byumvikana se? Yubashye umwanzuro wabo. We icyo yashakaga ni ugukomeza gukora, yari umukozi wa Rayon Sport, ntabwo yashakaga kureka akazi, ariko yubashye umwanzuro w'aba boss be niba bo batashakaga nyine kakomeza gukora ako kazi. Ati nubashye umwanzuro wabo, ngenda umunezero n'urwibutso rwiza. Yandi magambo nyine ibi birahita bishimangira bya bindi ba Faustin bavugaga ko yirukanwe muri Rayon Sport. Ibaruwa rwose ngo bayimushyikirije ku munsi w'ejo bamubwira ko bamusezereye. Ngabo rero muri ibaruwa yongeyeho ko yifuriza ibyiza Rayon Sport mu bihe biri imbere, ndetse avuga ko agiye gukomeza kwita ku zindi nshingano ze zirimo no kuba umunyamakuru w'imikino kuri Radiant TV 10. Uyu munyamakuru bivuga ko atahuzaga n'umuyobozi bwa Rayon Sport buriho, akaba yarayikoreye nk'ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho, aba n'umunyamakuru wayo mu kiganiro Rayon Time kinyura ku Isango Star, anayibera umuvugizi. Ubwo ku bafana ba Rayon Sport musezere Ngabo neza, umwifurize ishya n'ihirwe mu bindi byose azakora. Ndakeka ntacyo mumushinja, ndakeka yarabahaye byose yari afite ubwo yari akiri umuvugizi wa Rayon Sport n'ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho muri iyi kipe. Hanyuma rero ibi byose byagiye bikurura intambara, iragenda iba nini cyane ku banyamakuru ba SKFM, by'umwihariko boss wayo Sam Karenzi, ndetse na Lorenzo, ndetse n'aba banyamakuru ba Isibo barimo Mutangazaji, barimo Leonidas, hakabamo na Faustinho Mugenzi. Ariko byose nyine naho ngaho bifite ipfundo aho ngaho. Ikinyamakuru Igihe cyanditse inkuru ifite umutwe ugira uti rurageretse hagati y'abanyamakuru b'imikino kuri SKFM na Isibo TV and Radio. Iyi nkuru niyo ngiye gusorezaho, mbabwire ubundi umuzi w'iki kibazo, mbwira imva n'imvano yacyo. Hano ku kinyamakuru Igihe babivuye umuzi, barabikumbura, berekana nyine uko byatangiye n'uko bihagaze uyu munsi. Cyerekana ngo ni gute aba bantu bisanza, ahantu bari guserera, bari gutukana, bari gutongana, bari gushinjanya kwica umupira w'u Rwanda. Ngira ngo nabonye video uwo bita Faustinho na ba Mutangazaji bavuga bati, Mutangazaji avuga ati Nkusi Denis niwe bita Mutangazaji, wenda nakomeje kuvuga Mutangazaji mutaza kwererwa we niwe Nkusi Denis nyine Mutangazaji. We yagaragara ati ngo ahora yigiriza ngakaradiyo ke ngibiki n'ibiki, ngo ngakaradiyo kanjye ngo bakavuzeho ngo barakanga ngo barakarwanya. Bakibaza bati ni wowe ufite radio wenyine? Bati ba Jado Castar ni bafite amaradiyo, ba Kenisi ni bafite amaradiyo, kuki bo batavugaho? Kuki ese ni wowe wenyine ufite radio ikomeye y'igitangaza ku buryo ariho abantu bajya baza kwirwa bavugaho, banga, barwanya, basenya, bagira gute? Ni wowe wenyine ufite radio, cyangwa ni ufite radio y'igitangaza mu Rwanda ku buryo ufite radio ari ibintu wirirwa urata? Ni ibintu byinshi bamubwiraga, ariko ni intambara rero Ikinyamakuru Igihe rero kiravuga kiti hadutumbye intambara y'amagambo hagati y'abanyamakuru bakora inkuru n'ibiganiro by'imikino kuri SKFM n'aba Isibo TV and Radio bashinjanya kwica siporo y'u Rwanda no kugira ubunyamwuga buke.
gucyocyana hagati y'impande zombi kwatewe n'ikiganiro cyakozwe na Ndayisaba Leonidas wavuze ko Rayon Sport ishobora kuba igiye guha akazi abanyamakuru ba SKFM. Ati Perezida wa Rayon Sport Murenzi Abdallah agiye kwirukana Ngabo Robin ushinzwe itumanaho muri Rayon Sport, yimike Karenzi cyangwa Lorenzo. Mu kiganiro cy'imikino rero cyatambutse kuri SKFM ku munsi wabanjirijwe ejo tariki ya 9 Mutarama 2026, abanyamakuru baganiriye ku byavuzwe n'uyu munyamakuru bagaragaza ko habayemo kurengera. Bagiye bavuga bati, wagiye bumva nka Lorenzo avuga ati bara abantu batagira ubwenge, badafite ubwenge ntago ntabavugaho. Ni ibintu byinshi. Sam Karenzi nawe yavuze ko abanyamakuru ba Isibo TV and Radio baciriritse kandi bahembwa intica ntikize, ndetse ko nta bushobozi Rayon Sport ifite bwo kuba yahakazi umunyamakuru wa SKFM. Atari ko ibyo bitabapfu nabyo mugiye kujya mubizana hano ngo tubivugeho. Ati ntagiye mu agaciro bikwiriye kuba bihabwa agaciro. Ati uko inkende yurira igiti nikirushaho kugaragaza ubwambure bwacyo. Ati hari ibintu bwabyo udakeneye gusobanura cyangwa gusubiza, ubwabyo ubyumva ahita yumva ko yataye umutwe. Lorenzo amafaranga yembwa hano nta nubwo yegereye ayo Rayon Sport ishobora guhemba Ngabo. Ati sino kungana ahubwo ntiyegereye umushahara Rayon Sport yahemba Lorenzo ntiwegereye uwo ngewe Sam Karenzi muhemba hano kuri SKFM. Karenzi yagaragaje ko Ndayisaba Leonidas yigeze kumusaba akazi arakamwima, anamya ko Isibo TV and Radio imhemba angana nayo SKFM ihemba arakizamuka, abana bakizamuka. Ati ngewe ubivuga yansabye akazi sinakamuhaye, ubivuga umushahara abona ahakora hano ufata abakiri bato b'abatangizi abana bakizamuka. Anga yatanze urugero kuri Gasana Neva no umupeti mutoya uri kuzamuka kuri SKFM. Bati umushahara ahembwa hano niwo ba Leonidas bahembwa hariya kandi bo bitwa ngo n'abasinya. Ati warangiza ukumva ngo mugwanira akazi. Ati ko kujya gukora iki se? Leonidas nawe yaje kumusubiza avuga ko nubwo avuga ko yamusabye akazi akakamwima, atari ko nawe yigeze kumwiruka igihe kinini agikora kuri Fine FM ashaka ko bakorana ngo mu matiku no gusenya no gusebanya, ngo arakamwima. Nako ngo Leonidas yanga kujya gukorana nawe, aravuga ati ngewe zabaze ntabwo nakorera muri uwo murongo wawe. Ni byinshi musanga mfura Lorenzo nawe yanze rero kwipfana, avuga ko Ndayisaba Leonidas ari ingayi. Ati kuko asebye abanyamakuru bamufasha ku kibuga ashingiye ku kuba afite ubumuga bwo kutabona. Lorenzo yagize ati uriya musaza Leonidas sindamukomoza ikintu na kimwe, tuba tumukurura tumwereka aho yicara tukamubera beza. Ni gute ashobora gufata amezi 3 atuka abantu kuri YouTube? Niwo murongo mu mezi nk'atanu ashize. Ubutaha muri stade aziterura yizamukane. Hanga nyine yamucyuriraga ko afite ubumuga bwo kutabona. Ati rero kugira ngo abashe kugera muri stade, kugira ngo abashe kugeraho inkuru ziri, turamuterura tukamukurura tukagenda tukamwicaza. Ati none ari kugaruka kadusebya kandi twe tumufasha. Ati ubutaha rero azabage yifashe, nta muntu uzongera kumuterura, nta muntu uzongera kumukurura. Leonidas yamusubije rero avuga ko ngo Lorenzo wowe umaze imyaka mike i Kigali, amubwira ko yaje kuri RBA ejo mu myaka nk'inga ishize, mu gihe Leonidas we yakoreye stage za 2009. Ubwo ni kumwibutsa ati wowe urakana petit tuza ibyo ucamo byose nge nabinyuzemo kera. Yanamwibukije ko iyi Kigali ari kumubwira ngo amukururamo ngo amujyana ngo ngamuterura kuri stade n'iki, namubwiye ko yamutanzemo kera cyane. Lorenzo akiri mu myaka mito cyane ataranarota kuba yazaba umunyamakuru cyangwa kuba yazagera ni Kigali. Rero ubwo ngubwo ni ibintu bikomeye cyane. Karenzi rero yongeye ko abanyamakuru nka Leonidas bahawe akazi ko kumwita igisambo no kumushinja gusenya Rayon Sport, ariko ko nibakomeza atazabyihanganira. Ahamya ko afite ubushobozi bwo guhamagara nyiri radio Isibo, ati ntibarareyo, ati ndarahiye nabikora.
aya magambo rero yababaje abanyamakuru b'imikino ba Isibo barimo Mugenzi Faustinho, Nkusi Denis cyangwa se Mutangazaji ndetse na Leonidas. Bagaragaza akababaro kabo mu kiganiro cyabaye ku munsi w'ejo nyine ku itariki ya 10 Gashyantare 2025. Mugenzi Faustin yasubije Karenzi ko niba afite ubwo bushobozi bwo kwirukanisha abanyamakuru ba Isibo TV and Radio yabikora, amumenyesha ko gahunda bafite yo kugaragaza abasenye siporo y'u Rwanda izakomeza. Ati wavuze ko twazinduka tutakiri kuri izi mikoro, bigerageze cyangwa se ubikore. Ndayisaba rero Leonidas yifashishije chaîne ya YouTube yerekanye ko iterabwoba no gusenya ariyo turufu yifashishwa na radio ya Sam Karenzi mu gusenya umupira w'amaguru. Yavuze kandi ko amagambo yumvise ariyo magambo aciriritse yumvishe mu buzima bwe bwose kuva yatangira itangazamakuru. Uyu munyamakuru yakomeje agira ati ibindi byose wabivuga ariko kuvuga ko wakirukanisha umuntu ku murimo. Muvandimwe wanjye n'imyaka tumaze dukora tutagukorera, nawe urwana n'ubuzima, amaradiyo n'indi mirimo umuntu yakoze atari wowe wabigizemo uruhare, ahubwo mwarahanganiraga ku murimo. Ati byo si byo rwose, ati ibyo ntabwo ari byo na gatoya. Musigeni rero we yatangaje ko abanyamakuru ba SKFM bakora bayura. Ubwo yashaka kuvuga ko nyine kwayura ubwo akenshi biba byatewe n'inzara, yashaka kuvuga ko bakora bashonje mu yandi magambo. Abanyamakuru rero ba Isibo TV and Radio bavuze ko guhemba amafaranga menshi umuntu ukora amasaha menshi ntaho bihuye no guhemba make utakare, kandi ngo nibateze guhagarara ngo bemere nk'abayobozi b'amakipe bazengerejwe n'abanyamakuru ba SKFM. Ni naho Faustinho yahereye avuga ngo uzavuge kuri ba Tadeyo bagende, uzavuge kuri ba Sadate bahunge bagende, uzavuge kuri ba Jean Fidel baceceke bagende. Atariko twebwe turabanyamakuru ntawe murusha kuvuga, nutuvugaho natwe tuzakuvugaho, nuvuga natwe tuzavuga, ntabwo uzadushishikesha kuko nta bushobozi ufite bwo kudushishikesha. Nuko nguko rero ibintu bimeze, nuko nguko ibintu byifashe. Intambara iracyakomeye cyane, ibintu biteye ubwoba hano kuri SKFM no ku Isibo. Ubwo iyi ntambara turakomeza natwe tuyikurikirane turebe uko biza kurangira. Wakoze cyane kubana natwe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi.